Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Birwa nimunyumve, bihugu bya kure muntege amatwi. Uhoraho yampamagaye ntaravuka, nkiri mu nda ya mama, izina ryanjye yararivugaga. Umunwa wanjye yawugize nk'inkota ityaye, ankinga mu gacucu k'ikiganza cye, angira nk'umwambi utyaye, ampisha mu mutana we. Yarambwiye ati: uri umugaragu wanjye Isirayeli, ni wowe nzagaragarizamo ikuzo ryanjye. Ariko njye naribwiraga ntinaruhiye ubusa, mvunwa n'ibidafite akamaro. Nyamara Uhoraho niwe uzandenganura, igihembo nagiteguriwe iruhande rw'Imana yanjye. None ngaha Uhoraho yabyivugiye, we wandemeye kumubera umugaragu kuva nkiri mu nda ya mama, kugira ngo mugarurire Yakobo, mukoranyirize Isiraheli. Guhera ubu rero mfite ubutoni kuri Uhoraho, ububasha bwanjye bukaba ari Imana yanjye. Yarambwiye ati: gusubiranya imiryango ya Yakobo no kugarura abarokotsi ba Isirayeli, ibyo ntibihagije ku mugaragu wanjye, ahubwo nakugeneye kuba urumuri rw'amahanga, kugira ngo umukiro wanjye usakare kugera mu mpera z'isi. Iryo ni ijambo ry'Imana.